nk'uko mubibona hano ni Paula ndetse na bita cameraman bamwita Jacques. Uyu munsi urakina, uyu munsi niba ukina rero karibu sana muri filime yacu. Niwe wijya bag, niwe wanyitse. Nuko mubibona mu bareba iyi filime bashiki ba Tom Ewan ni ibyana n'abana n'utwana, bivuze ngo muri make rero sasa ahangaha arababeshya Jacques Nsengiyumva. Dore ibikoresho ngibi, kamera zacu za Canon, yango wayibonye neza, iranakora cyane sana kabisa. Mugiye mu isoko mwebwe mwagira umutagi. Oya, mwebwe mwavamo igishoro. Wenda si ibyo wowe niwe uhendutsemo. Ariko abantu badukurikiye, reka mbereke abantu bari kugura menshi. Murebye nawe urabona ko hari inyambo y'iwacu hose. Unareba nkayo. Paula, how are you? Muri aka kanya witeguye kuba wakwakitinga muri filime hajya yitwa Isano n'urukundo, ugakina uri mushiki wa Tom hamwe n'umuvandimwe wawe. Niko sha umeze utese, ikigaragara ukuntu dupupe disi. Joanna uko mumureba akunda udupupe